Yesu ashimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma Zaburi 119, umurongo wa 41 kugera ku wa 48. Haravuga ngo: "Uwiteka, imbabazi zawe zingereho, nizo gakiza kawe, nk'uko ijambo ryasezeranije. Niho nzabona icyo mbwira untutse, kuko niringira ijambo ryawe. Kandi ntunkureho rwose ijambo ry'ukuri mu kanwa kanjye, kuko njya niringira kubona amateka yawe. Niho nzajya nitondera amategeko yawe ubudasiba iteka ryose. Kandi nzagendana umunezero, kuko njya ndondora amategeko wigishije. Nzavugira imbere y'abami ibyo wahamije, ne gukorwa n'isoni. Kandi nzishimira ibyo wategetse, ndabikunda. Kandi nzamanikira amaboko ibyo wategetse, ndabikunda. Kandi nzibwira amategeko wandikishije." Amen. Reka dusenge uyu munsi, imbabazi z'Imana zitubeho. Tubwire Data wa twese agahingo nizo gakiza, nk'uko ijambo rye ryasezeranije. Ni ukuri, mu kubabarirwa nimwo tubonera gukizwa, niho tubonera gukira ibyaha, niho tubonera ubuntu bwo kugaruka mu rugo. Mu mbabazi biracyashoboka. Rero iki gitondo, mu mbabazi z'Imana, ngo niho nzabona icyo mbwira untutse. Ni ukuri, mu mbabazi tubona icyo tubwira udututse, turamubabarira kuko nta kindi. Ikindi kandi, Imana idukureho n'abadutuka. Uyu munsi Imana idukize abadutuka, idukize ibitutsi by'abadutuka mu izina rya Yesu. Umuntu uri mu gihe cyo gutukwa, mu bitutsi, mu nyuro, mu bigeragezo byo gutukwa, ibyo byose Imana ibibakureho, ibidukureho, ibikureho. Ahantu hose umuntu atutswe, abo bise amazina y'uduhimbano hirya no hino, utwo tuntu twose Uwiteka yaratubonye. Bashobora no kuba bagira ngo ntitubizi, ariko Imana ibibizi, Imana ibibireba. Uwiteka rero abidukureho, abidukiza. Hari n'igihe batwitirira ibyatubayeho kubera amateka n'ibihe n'aho twaciye. Utwo twose Imana itudukureho. Hari igitangaza Imana ikora, hari ibintu Imana ikora ikavuguruza ibiri mu mitwe no mu mitima y'abana b'abantu. Kirisita ahabwa icyubahiro. Ngo: "Kandi ntunkureho ijambo ryawe rwose ry'ukuri mu kanwa kanjye." Hareruya. Reka duse nk'itora ijambo ry'Imana rigume muri twe, dukunde ijambo. Uyu munsi tugendere mu ijambo, tujye twibuka ibyanditswe, tubisengeremo, tubikoreremo, tubihamirishe, tuvuge ubutumwa bwiza, twamamaze Yesu dukoresheje ijambo ry'Imana, dusengere mu ijambo. Ntiwambwira ngo uri umunyamasengesho utagira ibyanditswe. Ntibibaho, ntibikunda, ntibikora, ntibinashoboka. Ijambo ry'Imana riradufasha, ijambo ry'Imana riraduhugura, ijambo ry'Imana riraduhwita, ijambo ry'Imana ridusubiza ku murongo, kuri ordre. Ijambo ry'Imana riratwoza, riratwoza ahantu ugasanga ibyaha byagiye bivamo kubera gusoma ijambo. Riraduhindura, tugahinduka. Haleluya. Noneho nzajya nitonda amategeko yawe, kuri 44, ubudasiba iteka ryose. Haleluya. Ntabwo tugomba gusoma ijambo ry'Imana rimwe gusa ngo turyumve, ahubwo iteka ryose, ibihe byose, tugire inyota y'ijambo. Turisengera iyi nyota, iyindi nyota yose ivemo, ahubwo tugire inyota yo gusoma ijambo ry'Imana, yo guhagarara mu ijambo, yo kugendera mu ijambo, yo gukorera mu ijambo. Haleluya, haleluya. Ngo: "Kandi nzagendana umunezero, ko nyanitondera ibyo wahamije." Harimo inyungu nyinshi kuzirikana ijambo ry'Imana, kwizera ijambo ry'Imana, gufata ijambo ry'Imana, gukorera mu ijambo ry'Imana. Habamo umudendezo. Umwami ashimwe. Abantu babuze amahoro kuko bataye Imana, bagata n'ijambo ryayo. Ariko bafashe ku ijambo ry'Imana, bagafata mu ijambo ry'Imana, bagakomereramo, amahoro aragaruka, ibintu bisubira ku murongo. Ibyo ndi umugabo wo kubihamya. Ngo: "Nzavugira imbere y'abami ibyo wahamije." Ni ukuri, birakwiye ko duhagarara tugahamya imbere y'abami, imbere y'ibikomangoma, imbere y'abakomeye, imbere y'aboroheje, ntawe dutinya, tugahamya ibyo Uwiteka yahamije, tukavuga Imana, tukavuga iki ijambo ry'Imana rivuga, tukavuga no ku mirimo y'Imana. Icyo gihe ntituzakorwa n'isoni. Hari ibyo Uwiteka azadukiza, akadutabara kuko twamuhamije. Nawe azajya agenda aduhamya ngo: "Numpamiriza imbere y'abantu, ngo nanjye nzaguhamiriza imbere ya Data." Niko Yesu yavuze. Haleluya. Umwami ashimwe, Umwami ahimbaza. Kandi ngo: "Nzishimira ibyo wategetse, ndabikunda." Twisengera kugumya gukunda ijambo. Nari maze kubivuga haruguru, kurisoma, kuryumva, tugasenga ngo Umwuka Wera duhishurire ijambo, tukamenya icyo ashatse kutubwira. Ngo: "Kandi nzishimira ibyo wategetse." Haleluya. Nta kindi, ni ijambo ry'Imana. Ngo: "Nzamanikira amaboko ibyo wategetse." Nta kindi, nta wundi uzaramburirwa amaboko, nta kindi tuzaramburira amaboko uretse Yesu, uretse Imana Data wa twese. Ngo: "Ndabikunda, kandi nzabwira amategeko," ngo: "Nzibwira amategeko." Wandikishije. Uko ni ukuri. Ni ngombwa ko tugira ijambo mu mutima wacu, tukajya turisubiramo, tukaryibwira, tukongera tukaryibuka, tukongera tukaryibazaho, tukongera tukibaza ngo: "Ngewe muri ngira ijambo rimbwiye iki?" Maze ngo: "Mwuka Wera, iri jambo nsomye ushaka kumpishurira iki? Ushaka kuvugana nanjye iki? Tugendana nanjye." Ni uko n'umuntu yitoza kubana n'Umwuka Wera w'Imana. Usoma ijambo, ukabwira Mwuka Wera ngo rimpishurire, rinsobanurire, ukamubaza ngo: "Urashaka kumbwira iki hano?" Niba ari ibyo tureka, tukabireka, tugakora icyo ijambo ry'Imana rivuze. Reka nsenge kugira ngo iminsi yacu dushigaje kubaho, iminsi yacu uyu munsi, uyu mwaka, uku kwezi, dukore icyo ijambo ry'Imana rivuga. Haleluya, haleluya. Ndagushima Mana, uri umunyembabazi. Imbabazi zawe zitugereho, tubabarire Mwami, utubabarire icyaha n'igisa nacyo, mafuti yose n'umugayo. Mu mbabazi biracyashoboka. Amazina yacu ababarirwe, ubugingo bwacu butunganywe, amaboko yacu ababarirwe, iminwa yacu ibabarirwe, umwuka wacu wuhagirwe mu maraso Yesu. Biracyashoboka mu izina rya Yesu. Mu mbabazi za Yesu tubabarire, dutunganye. Ndasenze Mwami ko abantu bari buze kwihana muri iri jambo, mbabazi zawe ubabarire Mwami, ubabarire imitima, ubabarire buri mwumwe, ubabarire Yesu ibyaha byo mu mubiri, ibyaha byo mu bugingo, Mwami Yesu, mu mwuka hose hozwe n'amaraso yawe Yesu. Utugirire ubuntu, udukize nk'uko ijambo ryawe ryasezeranye, udukize icyaha n'igisa nacyo, udukize ibidutera ibyaha, udukize mu nzira z'ibyaha aho twari turi, tuvane mu buntu, udukize abatuzanamo gutuma dukora ibyaha, udukize umutima winangiye ngo duce bugufi, dusabe imbabazi, duhunge icyaha mu izina rya Yesu. Haleluya. Kandi ntunkuremo rwose ijambo ry'ukuri ryo mu kanwa kawe. Mana, turasenze ngo ijambo ryawe ryuzure muri twe, turisome, turihishukirwe, turisobanukirwe, tumenye icyo udushaka mu gihe nk'iki mu ijambo ryawe. Dukunde ijambo ryawe Mwami. Twisengeye gukunda ijambo ryawe, twisengeye kuba mu ijambo, kuba mu ijambo. Amavuta y'ijambo atwuzure Yesu, gusengera mu ijambo bitwuzure, guhagarara mu ijambo bitwuzure, gusoma ijambo ryawe bitwuzure mu izina rya Yesu, gukorera mu ijambo bitwuzure mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Suka umucyo wawe Mwami, suka umucyo w'amaso yacu aveho umwijima atuma tudasoma ijambo. Suka umucyo wawe, dusome ibyanditswe byera tubyumve, dusome ibyanditswe byera tujijuke, dusome ibyanditswe byera bitubere urumuri, dusome ibyanditswe byera bitume dukira. Dukire mu gihe gisa nk'iki Mwami, dukire icyaha, dukire n'igisa nacyo, dukire mu buzima busanzwe, ariko ijambo ryawe ari ryo twifashishije. Haleluya. Uduhe kwitondera ijambo ryawe Mwami. Ibyo dusoma biduhindure, ibyo dusoma tubyubahirize, ibyo dusoma tubikunde, ibyo dusoma tubishyire mu bikorwa. Twe kubisoma ngo bice mu gutwi bitambukire mu kundi, oya, ahubwo dukore icyo ijambo ryawe rivuga Mwami. Uduhe kugendera mu munezero wawe Mwami, tugendere mu mudendezo wawe mu izina rya Yesu, mu bubasha bwawe Mwami. Dushoboze guhamya, dushoboze guhamya Mwami, guhamya Kirisito, guhamya, dushoboze guhamya Imana twamenye, guhamya Yesu twamenye. Dushoboze guhamya hagati mu banyamahanga, dushoboze guhamya hagati mu bakomeye, dushoboze guhamya aho dukora, dushoboze guhamya mu Mwami mu abo tuvukana, dushoboze guhamya aho twashatse, dushoboze guhamya mu bana bacu, dushoboze guhamya Mwami, tukwamamaze Yesu, tukuvuge, abanyabyaha bihane, tuguhamye mu izina rya Yesu, tuvuge ku mirimo yawe, tuvuge ukuntu ku rukundo rwawe, tuvuge ukuntu uri mwiza, duhamye iby'ijambo ryawe rivuga mu izina rya Yesu. Haleluya. Turinde gukorwa n'isoni mu gihe gisa nk'iki Mwami. Twe gukorwa n'isoni, ahubwo tubere maso, turwane intambara tuzi n'izo tutazi mu izina rya Yesu, dutsindishirize hafi na kure, tubambire amahema. Ndazi ko udukunda Mwami, utunezeze kandi nzishimira ibyo wategetse, ndabikunda. Twuzuze umunezero Mwami kubw'ijambo ryawe, utwuzuze guseka kubw'ijambo ryawe, utwuzuze ibitwenge kubw'ijambo ryawe, utwuzuze amahoro kubw'ijambo ryawe, utwuzuze gukira kubw'ijambo ryawe, utwuzuze ibyishimo kubw'ijambo ryawe Mwami. Urakoze Yesu. Tuzinduke tukumanikire amaboko, tugushime, tugukunde nawe Mwami, kuko nawe wadukunze, nawe wadukunze mbere natwe Mwami. Tugukunde, tukubahe kandi tukubahishe. Urakoze Yesu. Ndagushimiye uyu munsi, ndagushimiye ubu buntu tugiriye. Ibyo byomatanye n'amazina yacu byandikwe mu mwuka wacu mu izina rya Yesu Kirisito, ubisohoresha umwete wawe ku buzima bwacu Mwami. Uwiteka, uri umunyembabazi. Uwiteka, nawe tuzamanikira amaboko. Turabihamije none n'iteka ryose. Amen, amen. Imana ishimwe. Niba ari ubwa mbere, ukore subscribe kandi na share, usangize n'abandi kugira ngo nabo bajye babasha kubona amavideo ya mu gitondo, bazinduke basenge, bahimbaze Imana hamwe natwe. Shalom, umunsi mwiza.